Tubahaye ikaze inshuti bavandimwe mu kiganiro ukuri ku ijambo ry'Imana. Turashima Imana ku bw'igiterane cyiza dufite turimo tugeze ku munsi wacyo wa gatanu. Turashimira Imana y'amahoro ikomeje kutwitaho, ikomeje kutugirira neza. Mbonereho umwanya wo gushimira abantu bampamagaye bampubuhamya nimugoroba. Abatwandikiye message namwe Imana yo mwijuru ibahereze umugisha. Turashimira Imana ikomeje kubana natwe kandi yiteguye kubana natwe no kurushaho. Tubonere umwanya wo kubashimira abantu bose bamaze kugera kunyakira amajwi zabo, bamaze gufungura amaradiyo yabo, batangiye gukurikirana igiterane, bafite amatsiko yo kumva ijambo ry'Imana ry'uyu munsi Imana yaduteguriye kandi iduteganyirije. Turanezerewe cyane ku bwanyu, Imana ibagirire neza. Murimo muradusubizamo imbaraga, message zanyu ziradusubizamo imbaraga, telefoni zanyu ziradusubizamo imbaraga. Nubwo bitewe n'ubugari bw'akazi kari hano, biragoye gusoma message zose abantu baba bohereje, biragoye kwitaba telefoni zose, ariko turagerageza uko dushoboye. Abantu ni benshi cyane, message nyinshi. Imana rero ikomeze dushoboze gukora uyu murimo muri ubwo buryo, kandi ibaho umugisha ko mudutera imbaraga z'ibyo turimo gukora, duhawe n'umwami gukora muri iki gihe. Imana y'amahoro ibishimire. Ndanezerewe rero nanone ku bw'abantu badukurikirana bari kure, bari za Kageyo, bari mu karere ka Kayonza muri make, abari mu karere ka Gatsibo, abari hirya no hino, abari hakurya mu gihugu cya Uganda, mu gihugu cy'abaturanyi ndetse abavandimwe, mu karere ka Gicumbi, n'abari muri aka karere ka Nyagatare, mu duce twose dutandukanye. Imana yo mwijuru ibahe umugisha. Uretse n'ibyo, giterane cyacu abantu bafite za telefoni nini cyangwa se babona access kuri za machine bajya ku mbuga nkoranyambaga, ni ukuri kirimo kiraca no ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri YouTube channel yacu ya God is Grace TV Rwanda. Wandikamo God is Grace TV Rwanda cyangwa Pastor Francis Rukundo, ubona ibiganiro byinshi bitandukanye bitambutse twagiye dushira kuri urwo rubuga. Abantu rero badukurikiranye bari kuri bari za Kigali, bari hirya mu zindi ntara no mu bindi bihugu, nabo turabashuhuje cyane. Jyubasuhuza, nitwa Pastor Francis Rukundo. Imana yo mwijuru ibagirire neza. Ndi umushumba mwito rya Apostles and Prophets Church, dukorera umurimo w'Imana Nyerenge, ni muri aka karere ka Nyagatare, ni mu murenge wa Nyagatare. Munyemerere nanone dushimire aba bantu bakomeje gutanga ngira ngo inkunga mu buryo bukomeye cyane, bashyigikira iki giterane. Imana ibahe umugisha. Inkunga bagiye bacisha kuri telefoni ya 0 7 3 3 6 8 1 9, ariyo telefoni twakiriraho ubutumwa bugufi. Witwa Mukamusoni Clementine, Imana iguhe umugisha. Samu Kayitare, Imana iguhe umugisha. Abantu nka ba Donatira Mukamugema, Imana iguhe umugisha. Jeni Muzirankoni, Imana iguhe umugisha. Seminega Ibrahim, Imana iguhe umugisha cyane. Murenzi Francis, Imana iguhe umugisha. James Gapfizi, Imana iguhe umugisha. Keren Komushana, Imana iguhe umugisha cyane. Augustine Intagara ni umuyobozi wanjye, ni umushumba wacu mu itorero rya Apostles Church muri zone ya Kizira Kome. Imana iguhe umugisha cyane mushumba. Dukuze Yezu Teugene, Faustine Runyurana, Imana yo mwijuru bagire neza. Ngabire Chantal, Imana ibahe umugisha. Kabagambe Godfrey, n'abandi benshi. Imana yo mwijuru y'amahoro ibahereze umugisha cyane. Mbonere umwanya wo kubabwira yuko iki giterane atari igihe wagikoze, ahubwo nimwe mwagikoze dufatanyije n'itorero rya Apostles Church Nyerenge, itorero nyoboye, abakristo baryo bagize uruhare nanone muri uyu muteguro w'iki giterane. Imana ibahe umugisha buri muntu ku ruhare rwe
nanone ndabashimiye kandi niteguye kubasabira umugisha muri iyi minsi. Imana y'amahoro rero ibagirire neza cyane. Munyemerere dushimira Imana abo twabasabiraga umugisha, twabaturagaho umugisha kubera yuko bakoze umurimo w'Imana kandi bashyigikiye uyu murimo. Imana yo mu ijuru ibagirire neza cyane. Reka dusenge twinjire mu ijambo ry'Imana. Data mwiza, mu izina rya Yesu tuguhaye icyubahiro kukuri umwami. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe waduteguriye kandi watugeneye none. Deka imbaraga zawe nyinshi cyane zimanukire ubuzima bwacu, ubugingo bwacu mu izina rya Yesu. Turagutegereje kuko ari wewe dushaka. Ni wewe duteze amatwi ngo twumve icyo utubwira. Icyo wateguriye imitima yacu. Ni wowe uzi ikidukwiriye kuko ari wewe waducunguje. Uducunguza amaraso y'umwana wawe w'ikinege. Turaha imbere yawe mwami. Ngwino uvugane natwe. Ngwino uvugane n'ubwoko bwawe. Ngwino ubohore ubugingo bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zitwikire buri muntu wese ugiye kumva ijambo ryawe, ugiye gutega amatwi ijambo ryawe. Reka umuriro w'umwuka wera umutwikire mu izina rya Yesu. Ndazibura amatwi y'umutima we kugira ngo yumve kandi ahishurirwe n'umwuka w'Imana icyo Imana ishaka kubwira ubugingo bwe muri iri jambo. Ni mu izina rya Yesu Kristo umukiza. Amen. Imana yo mu ijuru rero ibagirire neza cyane. Twaraye tuganiriye ku ijambo ry'Imana aho twavugaga ko Yesu Kristo ko yari ejo n'uyu munsi ariko azahora iteka ryose. Niwo mutwe w'igiterane, ni nawo mutwe w'ijambo w'uyu munsi. Turakomeje tuvuga ngo Yesu Kristo uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Iyo bavuze ngo Yesu Kristo uko yari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose, ubundi umuntu abashatse kuvuga iki? Ko Yesu adahinduka. Urabona abarokore baragiye baraterwa n'umwuka w'idini. Idini iragenda idusubiza mu bubata bwayo ku buryo abantu basigaye basenga ari nk'umuhango cyangwa si imigenzo, aho Imana yabo bisa nk'aho itagikora, aho Yesu wabo bisa nk'aho atakiri wa wundi, aho Yesu wabo bisa nk'aho atakivuga, nk'aho Imana itavuga kandi idakora. Ibyo bintu mujye mubyirinda cyane. Ni idini bisatira abantu n'agahinda. Kuva mu idini ukajya mu gakiza, hanyuma idini ikazagusanga mu gakiza ikakubata, ikakwiciramo, ugapfira mu itorero ufite Yesu ukorera abandi ariko wowe atagukoreye, bitewe n'aho uhagaze, bitewe n'uko witwara, bitewe n'uko wizera, bitewe no kwizera guke, bitewe n'uko usenga yenda no gusenga guke. Bigera ku gipimo cyaha abantu bumva Yesu Kristo ngira ngahari aho yarahindutse. Bene data bakundwa, abantu nibo bahinduka kuko aribo bambaye umubiri, ni nabo banyantege nke, ni nabo basubira inyuma, ni nabo bakora ibyangwa n'Imana, Imana ikaruhika bareka mwuka wera yabavaho, ibintu byo mu rusengero bakabigira akamenyero kuko bazi ko batangira baramya, bazi ko batangira bahimbaza, bazi ko basenga, ibintu byose babifashe mu mutwe, bazi uko bikurikirana, ukagira ngo nirwo rufatiro rw'agakiza. Jambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga y'Imana. Bene data bakundwa, ubwami bw'Imana ntabwo ari amagambo ahubwo ni imbaraga. Ubwami bw'Imana ntabwo ari amagambo ahubwo ni imbaraga. Yesu wacu ashimwe kandi atugirire neza. Niba ubwami bw'Imana ari imbaraga, imirimo Yesu arakora. Yigeze kwivugira aravuga ngo data arakora kugeza n'ubu nanjye ndakora. None uyu munsi natwe tuje kubabwira ko Yesu ari muzima. Yesu arakora. Yesu arakiza. Yesu arabohora. Uko yari ari cya gihe
n'uyu munsi niko ari ntabwo yigeze ahinduka. Itorero nirica mu bihe rikambara intege nke ntirizavuge ko Yesu Kristo atagikora. Oya, afite abandi akorera bamuhugije igihe wa usinziriye. Afite abandi akorera, ndagira ngo tutabyitiranya. Igihe agacu imvura yitagwa iwawe ntabwo biba bisobanuye ko n'ahandi itagwa. Abakurikirana televiziyo barimo barumva amakuru mu Bushinwa uburyo imyuzure ibamereye nabi muri iyi minsi, ngo barimo baragusha imvura batigeze kugusha ngira ngo mu myaka nk'igihumbi ishize. Ibyo bivuze iki rero? Bivuze ngo mu Bushinwa hari imvura irimo iragwa, nyamara hani wacu izuba ririmo rirava. Kuba izuba mu isi y'agakiza n'isi y'umwuka, kuba izuba n'amapfa bicanye mu mutima wawe no mu gakiza kawe, ntago bivuze ko iw'abandi imvura itarimo kugwa, iw'abandi imvura irimo iragwa. Shaka uko wamenya aho ubonera ubwiza bw'Imana. Reka mbivuge muri aya magambo, Imana igufashe kubyumva cyane. Yesu wacu ashimwe cyane. Hari igihe mu mudugudu w'iwanyu cyangwa se mu mujyi cyangwa se mu nzu y'iwanyu aho utuye aho ngaho, muri icyo gice hashobora kuba hari amashanyarazi, ndetse nawe ukaba ufite yenda radiyo mu nzu yawe. Hanyuma igihe cyose utacometse radiyo yawe ku mashanyarazi ngo radiyo yake, ntabwo ushobora kumva ibivugirwa ku maradiyo. Igihe cyose nanone cash power yawe batarayikonekta ku mapoto y'amashanyarazi, ntabwo wacana kandi abandi bacana. Turi mu gihugu abantu bacana, ariko nyine hari abadacana, ndavuga amashanyarazi asanzwe. Uko ni nako no mu isi turi mu gakiza, ariko hari abantu bacanye amashanyarazi y'ijuru, abandi bari mu mwijima, bari mu mwijima w'icuraburindi. Yesu Kristo uko yari ari n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Ariko ikibazo twaraye tuvuzeho nanone nimugoroba, Yesu hari igihe yitegereza umuntu yarangiza akabona muri we harimo ibindi bintu atakwicaranamo nabyo, tabangikanamo nabyo. Twasomye, reka dusomeyo Luka igice cyawo cya 9 murongo wa 57 n'uwa 58. Bibiliya iravuga ngo bakiri mu nzira umuntu aramubwira ati ndagukurikira aho ujya hose. Yesu aramubwira ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Yesu akimara kuvuga ayo magambo aravuga ngo maze abwira undi muntu hirya ati nkurikira. Abantu bakurikira Yesu, bashaka gukurikira Yesu, bakwiriye no kwemera barangiza bakabohoka. Ibyo yabonaga muri we bituma badakurikira neza uyu mwami, akabanza akabyirukana akabikura mu mubiri. Icyo Yesu yayishurirwaga ni imyuka mibi yisa yamazina. Haravuga ngo ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko yabibonaga mu mubiri w'uwo muntu, mu bugingo bw'uwo muntu cyangwa mu buzima bwe. Myuka mibi, abadayimoni bari mu mashusho atandukanye bari mu mubiri w'umuntu. Uyu munsi nimba ndimo kuvuga, ngiye kuvuga nanone icyo nakwita subtopic. Ndaba mvuga ngo Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Ni nacyo cyanditswe tugiye gusoma, kandi ni nacyo turi busome cyonyine. Bibiliya iravuze ngo Luka igice cya 8 murongo waho wa 26, Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Nuko bafata hakurya mu gihugu cy'Abagadareni giteganye ni Galilaya. Yomotse imusozi umuntu utewe n'abadayimoni wavuye mu mudugudu ahura nawe. Uwo yari amaze iminsi myinshi yambaye ubusa, nta nzu yabagamo ahubwo yabaga mu mva. Abonye Yesu arataka amwikubita imbere avuga ijwi rirenga ati duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose? Ndakwinginze ntunyice urupfu n'agashinyaguro. Icyatumye abivuga atyo ni uko Yesu yari ategetse dayimoni kumuvamo. Dayimoni yajyaga mutera kenshi, nicyo gituma bamurindaga bamubohesheje iminyururu y'amaboko n'ingoyi y'amaguru akabicagagura. Dayimoni akamwirukankana mu butayu.
Yesu aramubwira ati witwa nde? Aramusubiza ati ingabo niryo zina ryanjye, kuko abadayimoni bamurimo bari benshi. Baramwinginga ngo atabategeka kujya ikuzimu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha, nuko baramwinginga ngo abakundire kuzinjiramo. Arabemerera, abadayimoni bava muri uwo muntu binjira muri izo ngurube. Umugana wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja, zihotorwa n'amazi. Yesu wacu ashimwe cyane. Iki cyanditswe kitubwiye amagambo meza cyane. Iyo usomye muri Matayo gice cya 28, igice cya 8 umurongo wa 28, Bibiliya iravuga ngo ngo akiza abantu bafite dayimoni. Nuko ngo hano twabonaga yirukana abadayimoni benshi mu muntu, ariko hariya baravuga ngo akiza abantu bafite dayimoni. Mu yandi magambo, abantu benshi bafite dayimoni. Aha naho dusanze yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Ese waruzi ko abadayimoni benshi bashobora kuba mu muntu? Abadayimoni 1000 bashobora kuba mu muntu. Ese waruzi ko abadayimoni 2000 bashobora kuba mu muntu? Ese waruzi ko abadayimoni 7 bashobora kuba mu muntu? Ese waruzi ko buriya mu muntu habamo abadayimoni? Ushobora kuba utarubizi, ariko uyu munsi ndagira ngo mbigusobanurire. Nimara kubigusobanurira, kubwire ngo kandi Yesu yirukana abadayimoni mu muntu, yirukana abadayimoni benshi atitaye aho bicaye, atitaye urugingo barimo. Urugingo rwari rwo rwose baba barimo, Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Mvugana namwe abantu bamwe baneza amatwi, mugiye gutangira kumva, mwumve ingingo zanyu hantu wajya kubabara ubabaye nka cyane, tangira kumva ubabaye cyari kihicaye gihaguruka kigushinge cyane, cyenda nko kugira ngo uve no mu mwanya. Nyukira bitangira guhaguruka kubera ko igiye gutinya, kandi hahamuwe n'iri jambo. Ijambo tuvuga ni ijambo rya Yesu. Ni umuriro, ni inyundo imenagura, ni inkota. Iri jambo rero ni naryo ryaremye isi, kandi niwe Yesu, kuko Yesu ari we jambo. Aka kanya mvuga, ndagira ngo nawe untege amatwi wakira ijambo ry'Imana, ariko uryakire nk'umuriro mu mubiri wawe. Niba harimo abadayimoni batangire basohoke, kuko Yesu tuvuga yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Ese waruzi ko abadayimoni benshi bashobora kuba mu muntu bakamaramo iminsi? Umuntu ni munini cyane, umuntu ni mugari cyane. Umuntu ushobora gucumbikira abadayimoni 1000, umuntu ushobora gucumbikira abadayimoni 2000. Umuntu ni igihugu kinini, muri we hashobora guturamo ibintu utabasa no kubara, myuka utabasa no kubara, bazimu utabasa no kubara. Byo bamuroze, ibyo bamutongereye, ibyo bamuteze, ibyo yatambutse, ibyo bamugeretse byose bikabamo. Hakabamo abazimu, bakabamo n'abacwezi, hakabamo n'amajini, byose bikicara. Ese waruzi ibimenyetso byerekana ko umuntu arimo abadayimoni? Reka tuvuge ibimenyetso bishobora kukubwira yuko mu muntu harimo abadayimoni. Hari igihe ushobora kuganira n'umuntu warangiza ukamubwira utari ko wakwihanye, wakijijwe, yarangiza akakubwira ati ni ukuri kose ntakubeshya, gukizwa nanjye ndabishaka ariko byarananiye. Ntabwo ari ugukizwa bimunanira, kandi ko karabishaka ndetse aranabikunda, ahubwo muri uwo muntu haba harimo dayimoni yamubujije gukizwa. Niyo yashatse kwatura Yesu iramunaniza ikamubuza. Yashaka gukizwa ngo ajye no ku rusengero, akumva afite isoni, akumva ntazabitangirira, ubundi akumva aritinya, akagira ubwoba. Hakaba n'igihe abadayimoni bamwereka ibindi bintu ngo atashobora, agahora acibwa intege na dayimoni imwicayemo. Yesu aramutse ahuye nawe yakwirukana abo badayimoni benshi mu muntu. Mvuga aya magambo, ibyaha byose ubona abantu bakora
buri cyaha cyose umuntu akora kiba gifite daimoni imutera kugikora abantu bose baziko gusambana uzabitsina aho ngaho twavuga nk'imitezi twavuga nka mburugu twavuga nka sida n'izindi ndwara zose ariko izo ndwara zose abantu nubwo bazitinya ntago bareka gusambana kandi suko babishaka ndetse abana b'abakobwa n'abadamu baba batinya gusama akumva aratinya gutwara inda ariko nanone nubwo gutwara inda atabishaka ndavuga indi idateganijwe nubwo gutwara inda atabishaka ariko wajya kwikanga ukabona nanone kwikura mu busambanyi byaramunaniye buriya muri uwo muntu haba harimo abadayimoni bamutera gusambana bamujyana mu busambanyi bamukoresha ubusambanyi bamuhata gukora icyo cyaha wigeze wumva umuntu se ngo akuganirire akubwira ati nabuze n'umuntu wa mu muti kugira ngo ndeke itabi ndaryanga ariko ryananiye kurireka kumva umuntu arakubwira ngo itabi ryaramunaniye ntabwo itabi ryananira umuntu itabi ritagenda itabi ritavuga ryananira umuntu uvuga ati se naba daimoni bicaye muri uwo muntu bamuhata kunywa itabi niba bamusunika niba bamutera inyota yaryo n'abazimu bapfuye banywa itabi baba bari muri uwo muntu baterekerejwe itabi baba bari muri uwo muntu barangiza bagakenera kugira ngo uwo muntu abakorere ibyo bakorerwaga igihe bari bakiri ku isi barabaterekeraga bakabaterekera mu byo bazanye n'itabi ririmo hanyuma barangiza babiba nyuma kera bamaze gupfa rero barapfuye baragenda bakaza mu muntu iyo myuka yaba yicaye mu muntu igahata uwo muntu kujya nywa itabi ese wigeze ubona umuntu anywa inzoga nk'uwa ziterererejwe ukabona yananiwe kureka inzoga bakamutoragura ku nzira bikanamusebya ubundi akagwa akaba yasenutse mu gahanga akaba yasenutse amazuru izo nkovu nazikunda ariko muri uwo muntu harimo abadayimoni bamubuza kureka inzoga bamuhata kunywa inzoga muri we haba harimo abadayimoni ntabwo uwo muntu ari ubikunda ayo si amahitamo yaguye mu gico cy'umwanzi satani yaramufashe yaramuboshye akanywa inzoga nk'uwa zitererejwe akanywa itabi nk'uwa ritererejwe umuntu agasambana nk'uwa bitererejwe burya ni abadayimoni bari muri uwo muntu ariko uyu munsi nazanye inkuru nziza Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu ubwo yirukanye abadayimoni benshi mu muntu nawe abakurimo abirukane mu izina rya Yesu haleluya abirukane mu izina rya Yesu haleluya hagira abantu bavuga ngo amina haleluya Yesu ashimwe cyane Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu nawe yirukana abadayimoni benshi mu buzima bwawe turacyavuga ibimenyetso byerekana ko mu muntu harimo abadayimoni yenda nawe uraza gusangamo icyawe nusangamo icyawe bigutere kwizera uwayo uwohereje iri jambo kugira ngo akubahure kugira ngo agukize ni umwami w'abami ni Yesu w'i Nazareti ni intare yo mu muryango wa Yuda ni igishitsi cya Dawidi ni we gakiza kacu ni nawe mahoro yacu ni we byiringiro byacu ni nawe mutabazi wacu Yesu wacu ashimwe cyane mu muntu mvuga haba harimo abadayimoni benshi cyane vuga aya magambo hari ibimenyetso bitandukanye byerekana ko mu muntu harimo abadayimoni ese wari wabona umuntu wabuze urushako ukabona agejeje imyaka 30 ari umukobwa ariko atarashaka uragira ngo se nta bahungu bavuga yuko babuze abagore ese uragira ngo nta bakobwa bavuga ko babuze abagabo buriya ni abadayimoni baba baraziritse umugisha w'uwo muntu ni abadayimoni kandi baba bari muri uwo muntu aramutse anega amatwi neza aka kanya izo dayimoni zatangira guhaguruka mu buzima bwawe myuka yakubuje gushaka nayo irahari mu mubiri wawe irahari mu buzima bwawe yakwambuye umunezero yakwimye ibyishimo yakwimye umugisha yakwimishije uwo mugisha abandi babonye ukabona umuntu ageje imyaka 38 atararongorwa atarashaka cyangwa ukabona umusore wari wabona umusore ufite imyaka 40 akenda kugera muri menopause akiri umusore
umusore di menopause abatabizi ni igihe cyo gucura ndavuga kwa badamu ariko ukabona umusore ari hafi kugera mu gihe cyo gucura atarashaka umugore sinyobewe ko abagabo badacura ariko icyo nashakaga kuvuga uba ari cyo wumva ndimo mvuga ya magambo haba hari imyuka mibi haba hari abadayimoni babujije uwo muntu gushaka bashobora kuba bari mu byiciro yenda ari imyuka y'iwabo mu miryango y'iwabo bariho umuvumo wo kudashaka myuka yaramuzirikiye mu rugo kamari imyaka 40, 38, 35 hafi na 50 uwo muntu atarashaka burya muri uwo muntu harimo abadayimoni bamubujije gushaka ariko Yesu Kristo yirukana abadayimoni benshi mu muntu mu izina rya Yesu n'abari bari muri uwo nguwo turabirukana mu izina rya Yesu muntu uri bukenere kwakira igitangaza cye ndimo kuvuga ya magambo Yesu aragukorera igitangaza Yesu afite abantu ashaka kugenderera sinzi umubare wabo sinzi n'amazina yabo ndakora icyo yantumye hanyuma nawe akora icyo akwiriye gukora mu buzima bwawe biterwa nuko wizeye nuko witeguye kugendana nawe yabwiye Maria aramubwira ngo mubyeyi tubigendanyemo dute Yesu arashaka kutegura uko mubigendanamo uko mubigendanamo Yesu arakubohora ntukemere ko ubaho uboshye ngo we gushakashaka uburyo wabohoka ibyo bintu byose ni imirimo y'umwanzi ibyo natondaguye ibyo ni imirimo y'abadayimoni baba bashaka kubuza umuntu kubona umunezero Yesu wacu ashimwe cyane haleluya ese wigeze ubona umuntu wasatse mu nzu imwe yarangiza akahukana agashaka mu nzu ya kabiri yarangiza akahukana agashaka mu nzu ya gatatu yarangiza sakavamo ese iyo bonye ibyo ngibyo wowe utekereza ko ari ibiki utekereza ko uwo muntu se nta buranga afite hari abandi bantu arusha ubwiza bo bubatse neza kandi imbere y'abantu bigaragara ko bo nta buranga bafite ariko baba bari mu mago yabo kandi baguwe neza suko abuze ubwenge bwo kubaka suko ari we mugore w'umupapa suko ari we mugore mubi ahubwo muri uwo muntu harimo abadayimoni bamubuza kubaka badashaka ko aguma hamwe mwumvise iki cyanditswe twasomye ngo uriya muntu ngo ntabwo yari akiba mu nzu hari igihe abantu bava mu nzu batazi ikibakura mu mazu hari igihe umuntu ava mu nzu atazi ikimukura mu nzu bene data bakundwa buriya mu muntu habamo abadayimoni ni nabo bakora ibintu byinshi ibyo mubona ukarwana n'ubuzima ukabona ubuzima bwaranze ukarwana n'ubuzima ukabona ntacyo ufatisha ukarwana n'ubuzima ukabona ntacyo ugeraho ukabona abandi barabigeraho batakurusha ubwenge ukabona abandi barabigeraho batakurusha uburanga ukabona abandi barabigeraho batakurusha imiryango burya muri uwo muntu harimo abadayimoni bamubuza kugera ku byo yifuza kugeraho izo mbaraga z'umwijima izatabona izarwana nazo izahanganye nazo aramutse anesheje aramutse atsinze Yesu amutabaye aramutse amubohoye nk'aka kanya mu ijambo Yesu akubohoye ndakubwiza ukuri umwaka utaha ubukwe bwaba gisharagati cyaterwa bashinga igisharagati ubukwe bwawe nawe babutaha Yesu Kristo akugirire neza vugana nawe ningera ku cyawe wizere Yesu araba arimo gukora erega ari inyuma y'ijambo erega ni muzima umwami nkorera ni muzima Yesu ni muzima Yesu ni muzima haleluya haleluya Yesu ni muzima hagira abantu basubiramo bavuga ya magambo mvuga uvuge ngo Yesu ni muzima Yesu ni muzima Yesu ni muzima hari abantu batazi ibirimo kuba cababwira amazu yose ari ahantu radigera abantu bose barimo kunyumva barimo baravuga ngo Yesu ni muzima mu ijuru barimo barabona abantu bavuga ngo Yesu ni muzima nimurambure ibiganza mumanika amaboko muvuge ngo Yesu ni muzima haleluya hari haleluya y'abarokore baheruka kera mu giterane tugiye kuyitera kugira ngo twuzuze igiterane bene data bakundwa niba nta soni ufite zo guhamya uyu mwami aho uri hose rangurura nta mabwiriza twishe urusaku ntirutera kovide mureke dusakuze dutere haleluya haleluya ribo sata ya makarabashi korobo zanda haleluya Yes
Yesu ashimwe cyane. Bene data bakundwa, reka imbaraga z'Imana zimanukira ubuzima bwanyu, zigenderera ubuzima bwanyu. Vuga ya magambo. Ese wari wumva urugo umugabo n'umugore basakanye bakundanye, babanye muri fiancaye, babana neza, bamarana igihe, amugurira twa mituyu, amwoherereza twa mituyu, amugurira agatelefoni, amugurira agakweto, amubwira ngo ndagukunda, imitoma ari imitoma, kamubwira ngo ahuzagwa niho nzagwa, bahampambe niyagira ikizanandukanya nawe, witeka zabimpore ndetse bikabije, n'andi magambo menshi, mukunzi wanjye n'ibindi byose. Ariko yagera mu rugo wajya kubona ukabona bananiwe guhuza, bananiwe guhuza, bananiwe guhuza, bananiwe guhuza, ukabona umugore n'umugabo ntago bumvikana, ukabona umugabo yatangiye guca umugore inyuma cyangwa umugore yatangiye guca umugabo inyuma, ukabona ibintu byadogereye, abana babo bakabura babarera, bakabura babitaho, umugore n'umugabo bari mu mwiryane. Wowe sukeka ko ari ibiki? Ugira ngo uwo mugabo yanze kubaka se? Ugira ngo uwo mugore yanze kubaka se? Muri ba rero buriya harimo abadayimoni, ariko Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Niyo haba hari ikiguri cy'abadayimoni mu buzima bwawe, niyo haba harimo abadayimoni bangana n'ikiguri cy'inozi, Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Mvugana nawe, ntabwo wanze kubaka, oya, ariko muri wowe, muri wowe mu buzima bwawe harimo abadayimoni bakubuza kubaka. Dore ugiye gusenya urugo rwawe, abana bawe bate, abana bawe bazarerwe na mukase, nk'ibyo ngibyo sutekereza ko ari amahitamo yawe? Ukagira ngo n'ubwenge bwinshi ufite se? Ukagira ngo n'ubwenge bw'umugabo se? Ndakurahiye, ntabwo ari ubwenge, ahubwo ari abadayimoni bari mu mubiri barimo gusenya amago, amago yawe. Kandi reka mbabwire bene data, nimuzayobe, abadayimoni ntago baba mu butaka, ntago baba mu bikuta, abadayimoni baba mu mubiri. Nigeze kumva bababwira ngo noneho ngo nabibonye, ngo barakuroze, ngo babitabye mu muryango, ngo babitabye hehe, kakubwira ngo aranagusengera, akakubwira ngo rero ngo wohereze itike ngo nzaze ngo ngusengere ngo tubitaburure, ngo aho babitabye agakoresha amaji yahagera agataburura ibyo ataburuye, akaguhuma amaso, abadayimoni bakagufata ku maso bakakwereka ibyo ashaka kubona, nawe ukagira ngo nibyo ataburuye aho ngaho. Naho ari abakozi ba Satani biyita abakozi b'Imana. Reka mbabwire, Yesu Kristo uko yararejo n'uyu munsi niko ari. Agasuka Pawulo atitwaje ajya gutaburura amago y'abantu, ajya gucukura amazu y'abantu, suka icyo gihe nta barozi babagaho, abarozi babagaho, ariko suka umurimo ukorwa. Niba umurimo warakunaniye, ubutumwa bwiza bwarakunaniye, utari kumwe na Yesu, wibeshe abantu, wibeshe abantu. Uwo murimo ukora nk'abapfumu, bapfumu nibo bajya gutegurura, nibo bajya gutaburura, ariko twebweho Imana yacu ni umuriro. Yoweli yarahanuye aravuga ngo dore ubwoko bukomeye kandi bwadutse, muriro urakongora imbere yabwo, birimo iby'umuriro biragurumana. Bene data bakundwa, dutuma umuriro w'umwuka wera ukabitwika, byaba biri mu butaka, byaba biri mu gisenge, byaba biri mu nzu, byaba biri hehe, byose bigasha bigatwikwa n'umuriro w'umwuka wera. Jutinya gasuka Petero atitwaje, Petero niyakitwaje, Yohana niyakitwaje, Yesu niyakitwaje. Iyo wemerera uwo mupfumu wiyita umukozi w'Imana, harya ubutekereza ibiki? Uba ushingiye ku kihe cyanditswe? Ese baba bahagaze mu bihe byanditswe? Niyehe Yesu yagiye yataburura ibintu batabye mu mazu by'abarozi n'abapfumu? Niye umurozi arakuroze, umupfumu arakuroze, abashizeho n'umuruho, wowe n'uwo mukozi w'Imana wawe muragiye mugiye kwirirwa mwikoreye agasuka mucukura, abageretseho mu ruho bagucukura, ariko mwasatse Imana, ariko mwasenze, mugashaka mu maso y'Imana, mukabona Imana, mugakorera Imana muzi, mugakorera Imana mwabonye, mugakorera Imana mwabonye, atari yo mwumvishe bavuga ngo bayibabwire mu mabwire gusa, ahubwo mushake mu maso y'Imana. Nimumara guhura n'Imana muzakorera Imana, kandi Imana izabana namwe, Imana izagendana namwe, kuva ntangiye umurimo, kuva ntangiye ubutumwa. Nta rugo rw'umuntu ndajyamo ngo njye gutaburura ibyo batabye, njye gutaburura ibyo abapfumu batabye,
cyangwa ibyo bateze hirya no hino kandi nsengera abarwayi Yesu akabakiza hari ingumba zibyaye hari abari barwayi bibyimba ibyimba birarigita hari abari barasaze Yesu arabakiza ubu nibazima bubatse amago yabo hari abandi barwaye barabaroze inda yarahirimye ariko uyu munsi nababyeye inda yaravutse umwana baramubyaye umwana baramukice cyangwa barahetse tubonye Yesu akora imirimo kandi abikora nk'uko ijambo rivuga tutakora ubutumwa bwiza ngo tubukore mu bindi umva uko Bibiliya ivuga ngubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo ibyo byagasuka babisomye hehe byo kugenda bataburura bacukura babisomye hehe ibyo Yesu atakoze ntabwo nzabikora ibyo Paulo atakoze ntabwo nzabikora ibyo Petero atakoze ntabwo nzabikora yohereza ijambo akadukiza indwara ntabwo yohereza agasuka ngucukure ngo abone kugukiza indwara yohereza ijambo ijambo ry'Imana ni umuriro ijambo ry'Imana ni inyundo ijambo ry'Imana ni inkota rigera kuri cya kindi cicaye mu buzima bwawe rikabaga ico kubaga rigatwika ico gutwika rigakubita ku mutwe ico gukubitwa ku mutwe Yesu atashimwe cyane. Rero nubona kutumvikana mu rugo, zamenye ngo hari abadayimoni barimo gusenya urwo rugo, barimo gusenya urwo rugo. Reka mvuge nibindi, inyatsi mwumva mutekereza ko ari ibiki? Ubundi inyatsi nyinshi ziva hehe? Basogokuruza cyangwa se mu miryango y'iwanyu. Iyo abantu bajyaga guterekera cyangwa iyo babaga bagiye kuraguza, hari igihe bababwiraga ngo bazane amafaranga bashyire mu kibo, kabaga ari amafaranga yintica nikiza umuntu wese atabura rimwe na rimwe bagafata igiceri bakanaga mu kibo iyo bamaraga kunaga igiceri mu kibo burya wabaga umurikiye ubutunzi bwawe abo badayimoni ikindi gihe iyo wavagaho ngaho abadayimoni batangiraga gukurikirana amafaranga igihe cyose abantu bamaze gukizwa bakagera mu nzu y'Imana icyatumye Imana ishyiraho amaturo niki icyatumye Imana ishyiraho icyacumi niki icyatumye Imana ishyiraho aho ayo mafaranga niki Yesu tekereza ko Imana ikenye tekereza ko Imana yasabirizaga oya ahubwo abenshi ubutunzi bwanyu mwaba umurikiye ibigirwamana hanyuma ibigirwamana birimo birabukurikirana iyo Yesu ashaka kubakiza y'Imana ishaka kubakiza ngo ibakure muri uwo muvumo ibakure muri izo nyatsi shirayo nanone ayandi mafaranga kavuga ngo noneho ubwo bamurikiye amafaranga ibigirwamana bikaba bibakurikiranye nta mafaranga bika nayo baregama mu ntoki zabo abaca mu myanya y'intoki reka noneho ngirene reka nshire iyindi ngamba ku buryo bamurikira Imana ubutunzi bwabo bamurikira Imana amafaranga yabo bagatanga amaturo mu nzu y'Imana kugira ngo asimbure amaturo batanze kwa Satani bagatanga imigabane ya kimwe mu icumi mu nzu y'Imana kugira ngo bisimbure ibyo batanze kwa Satani none Imana tangire gukurikirana ibyo ubutunzi bwawe kubera yuko wayimurikiye ubutunzi bwawe benshi muri mwebwe mwamurikiye ubutunzi bwabo ibigirwamana mwamurikiye ubutunzi bwanyu za nyabingi mwamurikiye ubutunzi bwanyu amahembe mwamurikiye ubutunzi bwanyu imyuka yo mwagiye mukorera nico gituma muri aho muri binyatsi mwayobewe ikizabakiza kandi Imana yashyizeho umurongo ariko mwanze kuwumvira kuko Satani yabanangiye imitima nkuko yanangiye umutima wa Farawo reka mbabwire igihe kirageze ngo ubohoze ubutunzi bwawe bukure mu maboko y'umwanzi ugaruke mu maboko y'Imana Imana itugirire neza bene ubwo butunzi bene iyo nyatsi wumva irya ubutunzi bwawe ituma nta kintu ufatisha ituma nta kintu ugumana ni imyuka ituruka kuyo ababyeyi bawe bakoreye iy'abasogokuru bakoreye ibyo bamurikiye ibyo bahaye abapfumu ibyo bagiye bashyira muri cya kibo bakamurikira abazimu abadayimoni ubutunzi bwabo hanyuma inyatsi iri iwawe iyo rero ni dayimoni dayimoni iri mu buzima bwawe ndetse nta kintu wafatisha kereka nuca mu nzira za Bibiliya ivuga zibasha kuguhesha umugisha nibwo ubasha gukira abadayimoni baba bari mu muntu bateje inyatsi reka tuvuge ku ndwara zitandukanye mbese ikindi kimenyetso uragira ngo indwara ziri mu mibiri y'abantu si ikimenyetso cy'uko abadayimoni bari mu mibiri uzi kuba umuntu ari aho nta kibazo yari afite
ufite akajagira cha kakubwiye ati mba numva imisonga iyo mbyutse mu gitondo njya guhagarara nashinga ibirenge nkasa nkukandagiye amahwa umva nsa nkukandagiye amahwa bene data bakundwa mu birenge byawe nta mawa barimo na abadayimoni barimo hari ubwo umuntu akubwira ngo jewe rero reka nkubwire mba ndaho ngaho nkumva naguye ikinya umubiri uruhande rumwe uko kuntu ukunda kugwa ikinya ni dayimoni hicaye hari abandi bakubwira ngo ngira ikizungerera kijya kwinzengereza kikambuza amahoro iyo ni dayimoni yicaye ku mutwe ndagira ngo mbabwire ngo Yesu Kristo uko yararejo n'uyu munsi niko ari Yesu yirukana abadayimoni mu buzima bw'umuntu Yesu yirukana abadayimoni mu mubiri w'umuntu abo ni abadayimoni mwahaye intebe ngo ni imitima biriya ni abadayimoni babateza za pressure biriya ni abadayimoni bateza ibyo birwara by'abanyegiputa ahubwo mwarabikenyeje mubishakira imikenyero mubishakira imishanana murangije murabyambika murangije murabisiga murabibyinirira kanseri murayibyiniriye kandi irimo irica abantu irimo iragenda imara abantu nacyo ni ikidayimoni ariko abantu ntabwo bacirukana mu buzima bwabo bababeshye ko ari indwara idakira barakubeshye ubundi bajya kubwira ngo ni indwara idakira ni yehe iyo ndwara idakira ayidakira ni iwanyu mu isi ayidakira ni iwanyu mu banyamubiri ayidakira ni iwanyu mu bari mu isi mu bakora iby'isi no mu banyamubiri ariko mu ijuru kwibirira avuga ngo byose bishobokera uwizeye kandi ku mana yacu byose birashoboka mbese hari ikinanira imana mu gihe cyashyizweho nta ndwara idakira nimugaha imana imipaka mwemerera imana tangire kugendera ubuzima bwanyu Yesu w'i Nazareti abagirire neza dusubire muri iki cyanditswe mu gihugu cy'abagadareni Yesu ngo yomotse umusozi yinjira mu gihugu cy'abagadareni yahasanze umuntu utewe n'abadayimoni wavuye mu mudugudu ngo yari amaze iminsi myinshi yabaga mu mva yambaye ubusa na nzu yabagamo ngo ahubwo yabaga mu mva abonye Yesu arataka yikubita hasi imbere yavuga ijwi rirenga ati duhuriye he Yesu mwana w'Imana bene data bakundwa abadayimoni bakurusha batinya izina rya Yesu abadayimoni bakurusha batinya ijambo rya Yesu abadayimoni bakurusha batinya umwami w'abami haleluya batinya Yesu w'i Nazareti batinya Yesu w'abambwe abadayimoni bakurusha uyu mugabo yarabaga mu mva yararwaye yari yarasaze ababyeyi baramuretse inshuti zaramuretse miryango yaramuretse ntabwo yaracyambara yari yambaye ubusa nta sura yarakigira nta shusho yarakigira ntiyaherukaga muri saro ntiyaherukaga guca inzara yari yarabaye nk'igikoko yiberaga mu mva nawe wumva wabaga mu mva buriya hari abantu benshi barozwe abapfumu baragenda barabacukurira batongera ibyo babatongera bavuga ngo barabatabye ngo barabahambye nicyo gituma akenshi mwirotera iby'abapfuye buri gihe murota muri ikuzimu ariko rero n'uyu yabaga mu mva ariko uwo munsi ahura na Yesu ntabwo yongeye kuhura gusubira mu mva yarariwe mu buzima budafite icyerekezo ariko agiye kugira amahirwe umunsi umwe ahura na Yesu icyama muri iri jambo nawe ugahura na Yesu icyama muri iri jambo ugahura n'umwami w'abami icyama muri iri jambo ugahura na Yesu w'abambwe icyama ugahura nawe aba yaraho agenda abona Yesu araje umuntu wari ucegera hari abantu baramutinyaga abantu bari baramuhebye abantu bari baramutereranye ariko Yesu niwe utagutererana abandi bari baramutinye Yesu wenyine niwe utagutinya abandi batinyaga ko abadayimoni nabo babajyamo Yesu wenyine niwe udafite ubwoba Yesu aza mugemyemo uko aza mwegera abadayimoni bati turashize uko aza mwegera abadayimoni bati karabaye uko aza mwegera abadayimoni baraboroga uko aza mwegera abadayimoni bikubita hasi uko aza mwegera abadayimoni bumva umuriro uko aza yegera Bibiliya iravuga ngo umuriro urakubanziriza ugatwika ababisha impande zose Yesu igihe yegeraga umuriro waramubanzirizaga ugatwika abadayimoni mu buzima bw'uriya muntu ugatwika abadayimoni mu mubiri w'uriya muntu abadayimoni bari bakurimo batwikwe n'umuriro w'umwuka wera abadayimoni bakurimo batinya izina rya Yesu abadayimoni bakurimo bahura n'izina rya Yesu babona izina rya Yesu ribatera ubwoba ngo barangije barataka bikubita hasi
bati duhuriye he Yesu mwana w'Imana besuje kuturimbura igihe cyacu kitaragera ako kanya Yesu arabategeka rababwira ngo nimumuvemo bisabira ko abohereza mu mugana w'ingurube abadayimoni bakurimo batinye izina rya Yesu bisabira ubuhungiro nonaha mu izina rya Yesu ntangiye kubategeka mwambaraga z'umwijima mwe mwari mwicaye mu ngingo mwambaraga z'ikuzimu mwe mwari mwicaye mu mubiri myuka yasenyaga amago mu izina rya Yesu myuka yahinduye abana ibirara mu izina rya Yesu ndabasukaho umuriro ndabamenaho umuriro ndabaturaho umuriro baraga z'Imana zimanuka ari umuriro katika jina na Yesu ndamarura umuriro bazimu barahiye ndamarura umuriro amaroza arahiye ndamarura umuriro amahembe arahiye ndamarura umuriro amajina arahiye mu izina rya Yesu rambika ikiganza cyawe ahubabara Yesu akugirire neza mu izina rya Yesu insenga mpamagara imbaraga z'Imana mpamagara umuriro nerekeye ku musozo ndimo ndasengera abantu wowe wamaze kumenya aho ngeze reba uko ufata umwanya wawe ibishyire mu mwanya w'abantu barimo gukorwaho na Yesu imbaraga z'Imana zikugenderere icyo nakubwiye ni kimwe Yesu Kristo uko yarari n'uyu munsi ni kwari uko yakizaga n'uyu munsi ni kwakiza ko yirukanaga abadayimoni benshi mu muntu n'uyu munsi ni kwabirukana abona tondaguye bari bakwicayemo bari maso y'inzoka bari maso y'ibisiga bari maso y'abazimu b'abantu iyo myuka y'abarozi yari iri mu mubiri wawe mu izina rya Yesu ndayitumaho umuriro ndayisukaho umuriro ndahamagara imbaraga z'Imana zimanuka ari umuriro ndahamagara imbaraga z'Imana zinjira ari umuriro ndahamagara imbaraga z'Imana zinjira ari umuriro abadayimoni basohoke Yesu yirukana abadayimoni benshi mu mubiri wawe Yesu yirukana abadayimoni bagutezaga indwara Yesu yirukana abadayimoni bagutezaga guwera mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zimanuka ari umuriro mu buzima bwawe dayimoni bagutezaga umutwe ndabirukana nonaha bagutezaga guhera ndabirukana nonaha mu izina rya Yesu i Nazarete bagutezaga iyo misonga ndabirukana nonaha mu izina rya Yesu i Nazarete ndahamagara imbaraga z'Imana zikumanukire zigutwikire zikugote mu izina rya Yesu ndakira umuriro mu buzima bwawe aho wicaye tangira umva umuriro dayimoni bari bakurimo tangire bumva umuriro imbere n'inyuma batangire bumva umuriro mu izina rya Yesu ndatuma umuriro mu nyama zo mu nda mu izina rya Yesu abazimu bashye karande zishe karondo zizishe mu izina rya Yesu ibyo bagutumyeho byose bishe byose bishirire mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zikubohore uwo mugaba unavugaga ahuye na Yesu uhereye uwo munsi buzima burahinduka Yesu amusubiza ishusho yongera kumuha ishusho yongera kumuremera ishusho aramukiza yongera kwambara nawe Yesu agukize nawe Yesu akubohore mu izina rya Yesu ndagushimiye mwami kubwa buri muntu ukozeho bagirire neza kuko ari we wirukana abadayimoni benshi mu muntu irukane n'abari bari mu muntu warunteza amatwi mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu amen.